nkubwira Patrick ati bano bana baramunagendana munagendana baba batobatoba inkuru bakaza kwita ibintu ngo na ama operation n'ibiki bakavuga ubugoryi n'amahomvu ntago ashobora kwicara nko kuri kabyindi ngo bitereke baze bavuga ubusa kandi abanyarwanda babirebe nabibonemo amafaranga bakirirwa bavuga ibintu by'ibitabapfu n'ibiki byose guteranya abantu no kwangisha abantu abandi kwinjira mu miryango y'abandi katamwereka umusaza bita Yagopondati yarwaye inose yavuze ibintu ako nanye nza gusanga nibyo Patri arije bakuvira ndimwe bakakwangisha abandi arije abana hano bakwitereka uburyo bukomeye cyane so kaze wenda baburikano bari bagukoreye baburikano bari bagiye kwangisha abantu burundu umva nkubwiza kuri Patri sibyo ujumba bari no kajya mbwiriza nzererereza mwana urumva ndabizi yo mbakwibukije birakubabaza ko baragukomerekeje cyane no kajya mbwiriza nyagasoze urumva ariko urabona uburyo mfite akaboko kanini ndimo ndagira ntya kugira ngo nakayaga kinjiremo. Yes, nizere ko mumeze neza mwebwe mukurikirana kasoko mereye umunsi ku wundi. Nitwa Patrick Denshite na tutagaruka muri story itandukanye zazivugwa hirya no hino ku isi. Yitwa Jay Skizo wa mipango icyogere mu mwa umwami w'abagore EKMD gimeze neza n'amahoro ariko Patrick buriya kuvuga izina ryanjye nturenze iryamwigisha hana abanyarwanda ibintu bagukorera ibintu bagukorera ntago bibaho utarengejeho umwigisha kandi niwe wacu ariko barakakwa oya niwe wacu barambwiye ngo mbe ndetse ngo ndimo ngariryane ni rya potre barambwiye ngo ndimo ndihuta cyane ariko se ko bajya bavuga ngo nankume yigaya harya abagabo bimeze bite kubagabo kubagabo se ko twibarebera ku bituri none si nibice abana abanyarwanda barambwiye batareka tumaze imyaka myinshi cyane tutareba inda ndabwira nti rwose namibe ariko ndabwira iyi ni ingoro none se njya kongemeza izi ni ingaruka z'ingoro njya kongemeza nk'abandimbati ugira ngo izi ni ingaruka z'ingurube oya iyi ntabwo ari ingurube iri niryo bita itoto mu rurimi rw'ikinyarwanda cyakora abagore baremera pe nk'umugore uzakwemera mu by'ukuri wenda abaye adakurikiye utwo dufaranga wenda cyangwa se wenda kuzamusubiza muri za pakisitani wenda akaba yishakira nka viza biragoye kuba umugore yakwemera bimeze bite se ni fureshi ni amahoro umeze neza yacyane ari izuba riteye ubwoba inyarugenge izuba rimeze nabi niyo mpamvu ubona nakuyemo n'umupira ariko uri abantu bari bambwiye ngo bamaze iminsi bakumbuye umudigi wanjye baba bawukunze kugira ngo bakomeze bakujora baba bawukumbuye cyane Patrick kugira ngo wenda banteretse kuri kabyindi kugira ngo tuganire ku bimwe biragenda bivugwa hanze ahangaha ku munsi w'ejo nibwo twanyujije agahwituzo ku witwa Oda Passy uzambere umwana uzambere umubyeyi numba uzaba akiriho simbi azaba akiriho sipiranize abe zikaye ntabwo mukunda nyine izindi mpamvu ni akenshi ukunda nyine kumugarukaho none se arakunditse arakunditse ubundi ariko nareba iryo aryo sipiriyani ni wende wowe wari umuvuga ko udakunditse ari nde udakunditse arimuvuga ko ari nde jihad siwe ubwo ni we ubwo ni we ariko ari muri uwo abonye ku gihe mu gitondo cya kare bivuga ngo ibyari ibyuya biri guhinduka amaraso turebere ngo byagenze bitereye umunsi ku wundi urwango mu bakora ku mbuga nkoranyambaga no mu bitangazamakuru rukomeje gufata indi ntera abantu batangiye kwangizanya guharabikana no kugambanirana reba tamune ririho hariho umujene witwa Yago hariho Sabe hariho The Ben na Melody so The Ben akina fana Melody The Ben mba akina fana na Bruce Melody se oya nta kintu bapfa ndabizi ko nta kintu bapfa na gito oya buretse gato reka kwinjira mu cyo bita polemique Bruce Melody ni ntagereranywa iyo bavuze abahanzi hano mu Rwanda bakavuga nyine abahanzi bari representative igihugu cyangwa representing igihugu wumva The Ben na Meddy abo bana bandi baragwirana inyuma y'iyo wenda Melody ari kumwe na ba Kenny Solo ngana Bruce Melody wenda ni uko atigeza gushyiriraho oya sicyo cyose na The Ben ntabwo yanshyiriyeho na The Ben ntabwo kuri uko kuri yego ariko si byari amaraso biragenda bibyuya byatangiye kuba amaraso urumva byaratangiye kugenda bikomera baramunagendana munagendana baba batobatoba inkuru bakaza kwita ibintu ngo na ama operation n'ibiki bakavuga ubugoryi n'amahomvu ntago ashobora kwicara nko kuri kabyindi ngo bitereke baze bavuga ubusa kandi abanyarwanda babirebe nabibonemo amafaranga bakirirwa bavuga ibintu by'ibitabapfu n'ibiki byose guteranya abantu no kwangisha abantu abandi kwinjira mu miryango y'abandi katamwereka
umusaza bita Yagopondati yarwaye inose yavuze ibintu ako nanye nza gusanga nibyo Patri arije bakuvira ndimwe bakwangisha abandi arije abana hano bakwitereka uburyo bukomeye cyane so kaze wenda ariye baburikano bari bagukoreye baburikano bari bagiye kwangisha abantu burundu burundu umva nkubwizo kuri Patri sibyo uje umbabara no kaje umbwirizo nzererezo mwa urumva ndabizi yo mba yo mbakwibukije birakubabaza uko baragukomerekeje cyane nuko kaje umbwirizo nyagasoze urumva barakubabaje cyane ariko urabona uburyo nyifite akaboko kanini ndimo ndagira ntya kunyango nakayaga kinjiremo sinakuburanya nibyo washakaga ko mvuga kuba kuri mwigisho arabari arabari urushu kuboko nibere reba nka Young Grace Ubuze ko yibere Dubai uva cyane. Aka Young Grace nako ni kabi. Wenda sivyo naringamije kuvuga. Wenda nibyo washakaga ko. Ariko wenda ubwo butumwa. Nibyo washakaga. Ubwo utanze sinakuburanya. Nibyo washakaga ko mvuga. Kuba kuri mwigisho bivuze. Hari nibindi bintu wombeshyaga. Bihe. Wombeshyaga ko ngo DJ Brian ngari umutinganye. Njewe. Ariko none. Wenda ubwo ngo ngushatse kubisubiramo sinakuburanya. Bati gatunyira ngo mbwire. Yego. Bati gatunyira ngo mbwire ukuntu ari we. Bati gatunyira ngo mbwire. Uziko naje gukurura makuru. Yuko DJ Brian afite umuhungu umupilote bakundana. Reka. Impamo ya muhungu umupilote. Umupilote. Twari ndege. Bita Ernest. Twari ndege. Umupilote. Ku ndege nyine. Ku ndege nyine. Ni wa mupilote. Ni wa mupilote. Ari mushakira kazarwa mara kuyeta. Sibo bita ku ndege. Oya, no mupilote bya bindi bita no number 1. Ni ukuvuga ngo ashobora kwivana hano akigeza Buruseli nta wundi mupilote akeneye. Atwaye indege uwo. Ni mugabo we. Nese byo kwa umwana uri murahembwa miliyoni 8. Ibyo uko se mushinja. Ibyo uko mushinjaga ubutinganye se wabikuraga. Ibyo kuba mwaravuga ko ari umutingi. Ibyo kuba mwaravuga ko ari umutingi wewe mwari murebiraga kuri aspect physique. Ariko umwana w'umukobwa rwose ameze neza cyane. Ni numwe mba DJ bakorera amafaranga menshi cyane hano mu gihugu. Aha, inote y'5. Inde? Brian. Brian kumuza. Umudije wambe ko famenshi hano mu gihugu. Brian kumuza. Wambe bayitonze. Brian kumuza kora miliyoni 2. Umva nkubwire. Ugake? Miliyoni 2. Ugake? Miliyoni 2. Ne nese mu mbangano yo ariwe yamuhemba. Miliyoni 2. Umudije wambere mu Rwanda hano ukora amafaranga menshi. Yitwa DJ Toxic. Wa kabiri yitwa DJ Marino, wa gatatu yitwa DJ Philippe. Abandi bose baguye niyo ngiyo hanije bakora ubuntu. DJ Toxic. DJ Brian yabamwemere nico kumwara gye wagiramo n'ubuntu. DJ Toxic. Eh. Toxic. Toxic. Bakubwire bakubwire. Ntabwo urimo urarambura akaboko kandi ndumwe mu bantu bagushyigikiye. Uyumva? Nge mbamubwiye ibintu bitarimo amaranga mutima. Toxic mu gihe cya Rwanda Day twararanye amajoro sha wa muntu. Mwararanye. Twararanye amajoro nawe arabizi. Mwararanye. Oya twararanye amajoro. Turi kumwe nabo. Yego. Abo badije batatu nibo bahembwa amafaranga menshi hano mu Rwanda ku ijoro rimwe. Nta n'umwe urujya munsi ya miliyoni ku ijoro. Brian ngo na crush ni bamwe. Bakora amafaranga amwihumbira ijana mirongo itanu cyangwa se bakakubita icyo kunywa. Crush ni nde? DJ twa crush ni DJ crush? DJ crush ni DJ wa mbere w'umukobwa hano mu gihugu cy'u Rwanda umeze neza unafite na bote. Karasa neza karakana. Ariko reka turebe mu ba DJ bahariye umwiza ni nde? Ari Sonia. DJ Sonia se? DJ Sonia ni... Baherutse gushyira hanze ngo ubusabwe niko numvishe. Numvishe umbwira. Ndashamwe ngo kwabonye video ye mwihambaye ubusa ariko siraneje nta gushobora kunteranya na Sonia. Sonia ni umukobwa wanje kandi ni umushuti. Iyo video siranejeje mu byukuri wabonye no kuba wenda ese kaze nkubaye sibyo ko wenda wabona nka video ya DJ Sonia nkuko nyine wayibonye yewe sinayo nabonye nyine mbwire uretse wenda kubivugaho nkuko nguko ntibyarangiye ntibyarangiye ariko nge mpaje kwibutsa abantu ko wenda hari abayibonye oya ari ibintu bimwe abantu njya mbabwira tse ubundi iyo mutunze video nk'izo ngizo muri telefone zanyu ubundi muzima zije byo byose yana nabifungura nibyo nyine nkubwire nge ndumgera ndabikumva ubundi bazima zije ndabikumva nango bibitse nge we ikintu kimwe ninga wa muhungu njya kona nkabona rimara abwira umukobwa ngo nyoherereze igitubo uri kuva Patrick niba ari ikintu cyambere kibaho byo no so ubwo niba abashobora ko ari ikintu cyambere cy'ubwa ubwa bwa mbere bubaho nuko wabwira umuntu ngo nyoherereze igitu eh ndamba baro kugeza kure ese unje nibaza ubundi mwe mwabahungu mwe mujya mucyaka mukaba ngo wakibohereza bakibereke ubundi cyakute ariko se umukobwa ucyohereza cyohereza cyangwa cyifata nibyo nyine nkubwiye ubundi wese bese ngo umuntu uretse ngumura abakobwa reka ngumura abakobwa ndebe no muri kamera ako nabagaje buretse ngumura abakobwa yego eh no no turanagaye wa mukobwa n'ubundi ugifata akacyohereza buretse gato Sonia iriya video wabonye niyo ushaka ko tuvugaho iriya video wabonye barayimufasha ntabwo yarabije ko mwari azi na gake wabonye yarabije umuvugizi mu gitondo bamubajije ngo arabaga basige bategerwa ngo kubana aravuga ati burya imbe bifatirwa isanzwe igenda
umuvugizi Dr. Dr. Bimurangira urugombo kabobanye babahanga cyane abayo urumva rero se ari bacha kumva n'ubu ndabimenyera uretse gatombanze ngumura abakobwa ku bintu byo kohereza ama video wa mukobwa we niba umuhungu akubwiye mwaba mukundana mwaba mudakundana akakubwira ngo fata wohereza igituba izina ry'Imana umuhungu aba yaguciye amazi bikomeye cyane none se umukobwa w'icyohereje none umukobwa ucyohereje waciritse kurenza umusore umukobwa ucyohereje nawe ndekaza nkubwiza ukuri wowe niwe muhungu wamuciriritse mu muri nyagasozi mu muri imbesire mu muri imihiri imbiri mu muri iminyorogoto mu muri n'imisuri ariko ngo byuzuye muri abantu babahanze b'ingegera ariko Patrick biranye no hanze b'ingegera ngo nibo byuzuye abadiaspora ni bakunda kwaka ibyo binyagwa urikumva akagukangisha ko ngo ari bukoherereza amafaranga ariko abakobwa binaha benshi barakenye nani iyo bafite wewe muntu mubwiye mu 1500 biranu ubugorye pe birano ubugore none rero muhwite niba ubugishaka ugende utege uje kukireba neza nushaka unashyire mitadoa ucanu kirebe ariko parwa ngo bakikoherereza neza nka Sonia yabyagenze bite nge sina nayibonye nabikumbanye Patrick bya Sonia yabivyo Sonia rero umushuti wanjye kandi urumva ushobora nako komeza kuyivugaho gutyo bakayikwaka oya nge yesu nabyumvanye wowe wasanga utayifite zo kwavuga gutyo wasanga utayifite wavuga ngo iki nge bizo video rya nimwe njya mbona nimwe uzaba kiriho uziko nabyo nabonye narabibyumvanye gusa ngo ndo mu Kristo nibira materaniro nabyumvanye wowe na ya jihad yo narayibonye jihad narayibonye ariko ikindi kintu nshaka kubwira ariko ari twita zigeze zikorwa nabonye nk'iyo twita no ya Sonia niho ngiye nabikomoje ngiye Sonia sene na namuzi urumva nuko nahuye niyo twita ntabwo ngiye Sonia nari muzi sinakubeshya ajaga numva nyine biraho ngo narinzi Arinzi DJ Cyusa uramuze mu DJ bambirana mu Rwanda bambara neza cyane babasirimo narinzi DJ Cyusa mu bakobwa nzi Briani nzi Crash na DJ Ira mu bakobwa bambire mwiza cyane urumva ntago ngiye mu byukuri ngiye sinenzi Sonia ejo bundi mbona gatwita nimbuzi ko uri mu bari gukwirakwiza video yanjye wiyigaye dore ngiye DJ Sonia ngiye n'umushuti wanjye nari mu nsanzwe mu buzi n'ibiki byose kandi nkeka ko wenda kuba abantu banakomeza guherekana video hari ubupfura burimo nta bupfura burimo mese irahari irahari nanjye ngo munyerekanire irahari njyewe narayibonye singiye no kuwenda kuvuga ngo ntihari ariko nta bupfura burimo gukomeza gusanzibiriza iyo video imeze ite no ikiza cy'umukobwa wanjye nawe nta n'ikibazo bimuteye na gito kuko nibyo nyine nkubwira cyakora ari video wenda yaba yarifashe akayifata nawe akayohereza cyangwa se bakayimuha kandi numva ngo ariyo ngo ariyo bamufashe ngo ari masamba n'undi muntu oya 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 yere kana ngomba nabibonye ibyo video nako ngiye byangira muri telefone reka rero nabifungura reka rero komeza kubispeed reka ukomeza rero kubispeedinga no kubyibutsa abantu yuko ngo bihari n'ibiki byose Ariko abantu bawugenda barwanaho oya njye niko nkora abantu bawugenda barwanaho njye niko nkora ariko utari wawuramubara ariko abakobwa bonaye babwiye umukobwa wifata telefone ukayitereka hano mu maguru ugafata ukohereza ntaho ubutandukaniye n'umurozi aya babyara tukajya ku mando kwicuruza eh byara tukajya ku mando kwa kwicuruza byara tukaza nawe wa muhungu we ucyaka uwaka igitsina cy'umukobwa ngo bakikoherereze ku ifoto ariko hanze ngo ntago utandukaniye n'umuntu ushobora kurongoranya hanze ngo babihenze ariko bajye banabwira abamama bakabibohereza n'ukuri ku Imana ariko hanze ngo kibagihenze igiki icyo ari muvuga bana cyakiyagaze nawe ngo urira myaka ibiri uyikubitaho nakurigenda iri yewe se wangenda igikoko ahanze ari agenda gato ubufaranga buke w'ubuhembwa ugenda igikoko kuri imirimo y'amaboko biragoye mu kugikuramo ngo yari inoti ya 2000 by'amayero niko numvise oya ngeze ko ndi igikoko urumva rero nyine Bibu na none komeje kuburira abantu nyamuneka wenda nubwo tuba duhituye nabo basore babyaka ariko n'umukobwa nawe w'ibikigoryi ibikigoryi ngo wohereze ibyo bintu ntabwo babikwiye nta bupfura burimo umuntu naza kureba inani vuga ko nta bupfura burimo nta bupfura burimo ntabwo kandi kiri niba bikugezeho kubikwirakwiza nabyo sibyo si ko bimeze se nyine ariko none n'abantu barimo bameze nka jihad umuntu ashobora kuyimwe ifata akazi ngo ni njyewe ako Patrick hari urwana bita niyo nkuru Eric ruba mu gihugu cya Polonye aho bita Polandi rumaze iminsi rwitukisha umukuru w'igihugu rumaze iminsi rutuka abayobozi b'iki gihugu cyacu wa mugani wa yagona nago ndashaka Patrick nshaka kuzagikorera icyo bita analyse kuko amakuru yacyo yose namaze kuyakurasha umva nkubwiza ukuri ndagutwika
ndegutwika mu buryo bukomeye cyane waje sambo buno rwana rwari nurujura ku ishuri hano rwigaga ngo rwibaga inkweto z'abandi banyeshuri bagenzi babo rwabaga ko yatukanumva ari inkuru birimo bigihoresha niyo ngo ayo amakuru ko yafite we buretse ndaza kwitirira kuri kabyindu umwe ariko nyamuneka bino nago byoroshye zino mbuga nkoranyambaga zitwinjiriza ibiceri gake gake oya patri bino bintu bya za YouTube byo byamaze gufata indi ntera kugeza ubwo rwose giye ntangiye kubonamo yuko hari abantu bamwe n'abamwe bagiye gutangira gufungwa pe muri ino nkuru niko gahunda yo kutujyana ngo inkomba urabona se bidakwiye nita nibuka ko mwigisha ibyo binere yabikomojeho yego mbere y'iye kwenda barimo babayemi barimo bande wundi oya ariko babanza mujyane ku ishuri ntago apfa kujyana mu mutarize emi wohe emi nyawe eh niwe navu niwe avugaga se eh oya jinavaga ikineke oya kubera ko musazwe ikineke yo yarize oya ko musazwe umuvuga ko emi ngo nyawe ngatigeze yiga oya urumva ikintu kiri hano abantu banakumenyere ari ukuntu nyine inkuru nyine ubushaka kuyitangira oya eh urumva nkubwo sinarinzi katize oya kubatarize byo na warabyemera nigeze yiga urumva kuko n'umushize numvise bivuga ariko giye no reka mbyishireho sibyo emi ko atarize byo nigeze yiga ariko se ugwenda ubwo abanze agi mu ishuri mbere yo kujya kugororwa babanze bamujyane nko muresi noneho wonye ku Brian ngo yasezeye ku isibo apfuye ubwo ngo emi ngo utangaza ibihuho ngo yamaze kuva umuntu we y'umuntu yize abahereza no ngwana rikandagira ngo yamaze kuva yo direct we yavuye cyo ngo bangu yavuze ngo kuntu ngo sabe ngo yarozuka akibaza nk'ibyo bintu ibyo bihuho ubundi mwo umuntu bakwiye kumujyana nka kimihurura akavuga umuntu wa murose bino byana ntago bizi icyo bita etike itangaza makuru cyane kandi bipfa kuvuga gusa nyine bibihurutura bigira ngo na radio na YouTube ngo na operation kandi radio nago editing nyine muri frequency bifunguye hose ubivuga bikomeza ariko patrice uri muri bicyo mubyihora kwishe oya ntago ngo n'umubyihora nuko yakwacyuye arashyuye cyunzwe ne n'isuku nyeye oya arashyuye cyunzwe n'isuku nyeye n'iyo ko ntacyo ndimo kuvuga ariko uziko wasaze icyunzwe nuko eri n'isuku nyeye icyunzwe nuko eri toto n'ingaruka z'ingurube uzangira nawe mu manager ariko uziko giye ntarya n'ingurube buri manager ngo arayirya manager we Claude we Claude kwa mushito wa bwiza Claude nuza nigeze gukora prank ngo ufite video ye Claude usamba nabwiza se oya siga eh oya siko se mbere wenda sinzo na wenda no bwambere mbikumvanye siko mero yavuze no bwambere mbyumvishe siko mero yavuze ah byehorera yavuze se ah byehorera sha amakuru twarayumvise turayakipinga narinzi ariko kuko nzi kutohoza ubwo se nabihakana nabize ko ufite amakuru yizewe kuzanje narinzi ko ari manager we gusa ah yabyehorera ariko se Patiro arite tugafungira hanga. Reka twisoreze ariko Eugene yasohera akora imisatsi. Akorera Kabeza mu nyubako yitwa Kabeza Byutsa Arena. Abantu mugiye cyane mugiye gukoresha imisatsi y'abakunzi banyu. Akuntu ubuntu umuntu akunda n'umuntu akora nakina mu marishya. Imisatsi nikoze inzarane zikoze. Kase yo umuntu kuba wenda ukunda n'uwo muntu bikumara iki? Si uko se. Eugene yasohera nyiranguru mose. Eugene yasohera ngenda muzi akorera Kabeza. Abantu mwese mugende mu mugande mushaka gukoresha imisatsi yabi y'abagore yabi y'abagabo. No kuri direde. Ni igikoko fungiraho ngaho aranabyigisha fungiraho.